Ako nyine chérie, nawe akantu ko kujya muri ghetto. Buriya niwe mukobwa wa mbere nkunda ku isi. Ako wari ukazi? Buriya nimba nkubwire chérie wanjye, buriya hari ibintu utazi. Ibiki? Mbaza ngo ni ibiki? Buriya niwe mukobwa wa mbere nkunda ku isi. Ako wari ukazi se? Ntawe nari nkazi. Wari ukazi? Ndabizi ko unkunda, wapfiriye. Naragupfiriye ariko bitari ibya nyabyo. Kuko ngiye gupfa urumva byaba bihindutse, naba mbigendeyemo. Ese bitari ibyanjye ntabwo wapfira? Arewe ngiye nkupfire. Yego nyine ndagukunda nagupfira, ariko ibyo mbivuze ngo nanagupfira. Wampfira nyine ugapfa bakagushyingura, ngiye nkasigara. Bakanshyingura. Ngiye nkasigara. Ariko muribona ye, nkagupfira wowe ugasigaraho. Ubwo se ni nka gute? Mbwira nk'uburyo nagupfiramo. Nyine ugapfa, ngiye nkasigara. Muri make ubwo nkasanga nk'ibisambo bigiye kukwica, nkavuga ngo munyice kugira ngo mumwice. Noneho uzabigerageze urebe ko mbikora. Uzi nsanze bagiye kukwica? Oh my God. Uzi nsanze bagiye kukwica? Wagira ute nyine? Nahita njya kureba icyuma nkabongerera ibikoresho. Ariko ndagukundaga cyane. Urankunda? Ndagukunda. Nanjye ndagukunda cyane. Ariko iyi ni bogari. Ako kantu k'ibogari buriya kunkoraho birabujijwe, kuko mama yarambujije. Ariko nicyo ugomba kumenya ni uko ngukunda. Nese ubwo niba utampfira unkunda mu biki? Ibintu byo kunkunda utarampfira, kandi igihe ubundi mba numva umuhungu unkunda nyine nkawe wampfira bagiye kunkubita ukitanga, nubwo baba bagiye yenda, ariko wenda kumfata byo ku ngufu nta kibazo, ukabyihorera nta kibazo. Nabona bagiye kumfata ku ngufu nkabareka. Nyine ubonye ndi kumwe n'undi mugabo ukurenze, mba mbona nta mugabo ukurimo nako ukurenze, nkabareka nyine. Buretse gatoya, nubwo kanyuze hano kagahingukira hano, ariko hari akantu wumvishemo ngo umugabo ugize gute? Oya chérie, ninde mugabo wakurenze? Ariko mu kanya warabivuze. Byari bincitse n'umunwa warunyereye. Akantu buriya mba nkumvishe, niyo mpamvu nanjye nzajya ntambikamo utundi tuntu twiza cyane. Nkunda. Ko nkukunda ariko byo kukubeshya nyine, reka bucyo mba ndi kukubwira, buriya iyo turi kumwe nk'uku nguku urukundo ruriyongera, ntabwo ubizi se? Niyo mpamvu mba numva ndi crush wowe, numva utuntu twose ndi kumva ubushagarira. Uzamara no ku mupfuri. Nzaguha. Ubundi chérie ni wowe rega. Nose chérie, hasi tukagira hariya ruguru mu rugo ko ari hafi, tukagira ukuntu twigenza. Kandi ugira irari, twagukora iki se? Irari? Gukora iki? Nyine tukajyana nyine muri ghetto, si byo se? Ngeze muri ghetto gukora iki, ko mama yambujije kujya muri ghetto? Twajya muri ghetto kubera iki? Ese chérie, se wambwiye ngo uzamana kuri bya bindi? Nzaguha, ariko nyine ntabwo nzaguha nonaha, haracyari kare. Ese ko mbishaka none ahangaha, ngo haracyari kare? Haracyari kare nyine, genda ube wicaye mu mazi ihore, nzaguha neza ni. Uracyari si bya nyabyo nyine, urumva byaba ari na sawa, nanjye ndacyari akamanza. Wowe mbona uri indaya. Ashingiye njye ndi indaya? Oya nako. Ako rero mva nkubwiye, nawe akantu ubutanze ntabwo aba ari sawa. Oya, ntabwo uri indaya. Ariko nyine tuzagira. Nta mugabo ukurimo gusa. Gusa nta kuntu wavuga ngo namuka. Se bro, wari uramba? Hari umwana wawe aho. Chérie, ngaho bye, ngaho bye. Ngwiye kandi ariwe wanteye inda. Ngo nagize gute? Umwana w'imyaka 10 n'ingahe, uri kubibona? Uyu niwe wanteye Cumi inda. n'ibiri ukamutera. Njyewe naguteye inda? Kandi uriwe wanteye inda, cyagiye turara mu bihuru hariya hepfo. Byifashe, ntabwo ncika kabisa, ntabwo ncika pe. Bro, nagucike. Ako se kumbona umufite hasi? Hagarara ahangaha. Ako se shase nkitahira njyewe. Umwana wawe inzara yaramwishe, ni ukwirirwa mu Duhamagare polisi niba ushaka gifu. Duhamagare polisi. Ese polisi kwihamagara ngo ufite imyaka ingahe? Njyewe mfite imyaka 13. Muravukana se? Uyu ni bro wanjye. Cyangwa ukatubwira umwere uduceri ugumane nawe umukorera n'umwana. Ese uretse gatoya, ngiye kurandura namuteye. Uracyari kuyakana, duhamagare polisi. Nyine buretse. Hamagara polisi, hamagara polisi. Nyine buretse guhamagara. Hamagara polisi nimba yanze kuzana amafaranga ngo tujye kurera umwana. Ako se mwaze tukabyumvikanaho. Ngaho nyine gira vuba, kora ibintu mu bikorwa. Waneye inda utishimye, sinabona ipantaro wishimye. Nta mu kanya ntabwo wambwira ngo uracyari isugi. Reka reka, ibyo ngiye nabivuze, reka reka. Muri make uranyihakanye. Reka reka. Ase bro basi wa Gifre inkinisha zana amafaranga birangire kumva. Nyine naho basi ibintu bya polisi bireke. Sigana ngana nigendeye rwose binoroshye cyane. Akose amafa. Se bro na wansiga ngana yite kinyica. Oya nta birengazwa. Okay narebe basi reka nguhe 500. Nawe Gifre. Ibiceri 500. 500 se birarumwana. Ndayaje kumera nawe n'inzara. Wowe urabagiye kwa cyangwa urabagiye nawe usiga aho. Shaka no kumutesa. Nishyura amafaranga njye guhahira umwana wawe cyangwa inzara igiye kumwica ari ako gasozi. Ubwo muhe 600. Muhe 600. 600 sarera umwana. Akabira. Amafaranga. Amafaranga yanjye mugiye kuyatwara. Abagiye kuyatwara se niba nenda wishimye. Okay nabasi reka nguhe 1000. Zana hano ngakutwara. Nuse ngo urashaka ngahe? Umwana arereshwa ngahe? Nyine mbwira urashaka ngahe y'aka kanya? Ndashaka 100,000. Angangahe? Okay, mvumvure nkubwire. Cyase naga kubyo bamaga polisi. Nzana kongera ubu. Acyamagara polisi no kureka ko cyangwa kungufu. Okay, basi reka mbaye nka 5. Zana 100,000. Nyine nawe nyorohereza ngwe. Ndakubwiye ngo zana 100,000 njye kurera uriya mwana wawe. Uze ko mfitemo 5. Ishyano ry'umugabo ra zana 100,000. Akose shari nawe rero amafaranga ni menshi. Ako Gifre. Ari gufungwa ni 100,000 iki kirenza akijya. Okay, basi reka basi mbo nkubwire. Hano mu ruke mfitemo nka 15 reka nyagwe yandi ndayako kuri telefone. Ndavanga yashizeho. Nyine nta kibazo. Hako ntabwo polisi iri bubizemo. Ntacyo turabyihorera. Okay, urabona aya ngaya nyine polisi nyine mbanze njya kubarira. Aya ngaya rero harimo nka 50. Ndikumva? Tuzi kora Gifre. Tuzi kwibarira. Bayibare Gifre. Imangenzi kwibarira. Imereze nawe. Ni umwana wanjye rero. Arabisanga mu ibere. Ako sese murayatwaye. Shyiraho n'andi kuri telefone. Gira. Ako polisi ntabwo muyihamagara. Ntabwo tuyihamagara. Ako rero nawe urayatwaye yose. Yayashyiraho. Ese muzatungwa n'iki ku kwezi? Washyize amafaranga cyangwa nkahamagara polisi? Harya ya nimero yawe? Aho yashyiriweho. Ni Karine? Yego. Yagezeho. Kandi ayo mesaje utaragenda. Niyo yagezeho. Bayo. Yaje. Agenda. Akora guhamagara polisi. Genda nyine genda. Business ni. Business ni. Ndacyemeje. Hey guys, nkuko bisanzwe ni kuri Sawa TV 280 tukaba dukunda kugira filime na comedy. Ku bantu rero babyishimiye filime zacu zibasha gusohoka kuwa mbere na buri wa gatatu na buri wa gatanu. Noneho kuri comedy zisohoka buri wa kabiri, buri wa kane na buri wa gatandatu. Nkuko bisanzwe rero mukomeze mukore subscribe, share, like na comment, tujye dukomeza kuba tubana mu byo dukora byose.